kuba bamwe mu bagize M23 bavuga ikinyarwanda bakanavuga ko bari guharanira uburenganzira bw'abavuga ikinyarwanda. Urumva Rwanda igomba kuvuzamo. Ya ya ya. Ego aho ngaho niho njye mpita mbihuriza, icyo ni cyambere. Icya kabiri kuvuga ngo M23 ifashwa n'u Rwanda. Ni ibintu u Rwanda rushobora kutazapfa kubonwa uko rukwepa kurushinja. Bamwe mu bagize umutwe M23 mu buyobozi bukuru bari mu bantu barwanye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda. Ni na filozofi y'ibyo bashaka gushyira hari mu burasirazuba bwa Congo bisa n'imiyoborere iri mu Rwanda. Kwinjira kwa Congo muri East Africa ntabwo nge nabibonye nk'amahirwe cyane kurenza kubibona nk'ikibazo. Abantu bumva ibibazo byo mu burasirazuba bwa Congo n'abantu babiri muri ibi bihugu ni u Rwanda na Uganda. Umutwe w'iterabwoba ukomeye uri muri Congo ni MONUSCO kurenza M23. Ntabwo umwanzi M23 ihanganye nawe FARDC hoya. Ntabwo umwanzi u Rwanda ruhanganye nawe ari Congo cyangwa umwanzi Congo ihanganye nawe. No. Ce sont des frères. Kandi hari icyo bita mu gifaransa syndrome de frère. Kuba urabizi nawe mu rugo hari igihe murumuna wawe mushiki wawe mushobora gutongana. Ariko ntibikuyeho ko muri abavandimwe. Hari abavandimwe bavuga ikinyarwanda muri Congo, hari abavuga ikinyarwanda i Burundi, hari abavuga ikinyarwanda muri Uganda, muri Tanzania. Abo bose ni abavandimwe bawe. Wihangana n'uwo, hangana n'uwo mutwe w'iterabwoba mbanje kukubwira. Right, ni JALAS Official TV ndetse na Popo TV. Reka tubasuhuze, tubifurize kugira ibihe byiza abadukurikiye aho muherereye. Tubaha ikaze ku biganiro byacu tubagezaho buri munsi. Twizere ko muri amahoro. Abumva ikinyarwanda yaba ari abanyarwanda ndetse n'abandi bose bumva ikinyarwanda, tubaha ikaze ku biganiro byacu. Uyu munsi ni njyewe ubasuhuza JALAS, ngiye kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Janvier Popote. Hanyuma n'ubundi tugiye guhostinga umunyamakuru mugenzi wacu, ariko unafite ibigwi byinshi ngirango bari kubona award cyangwa se baranamuzi yagiye gukana ibihembo bigiye bitandukanye muri uno mwuga. Kalinijabo Jean de Dieu, turakwakiriye. Yes, murakoze cyane JALAS na Popote TV. Reka dusuhuze n'abadukurikiye kuri izo media zanyu zombi. Yego. Hanyuma rero twifuje kuganira nawe kuri uyu munsi kubera ko tukunze kubona ko ukunda kwispecifya cyangwa se kuba mu nkuru nyine zijyana n'ubundi na politiki byimbitse, ariko by'umwihariko turashaka kuganira kuri iyi case imaze iminsi ivugwa, isaga ni ibibazo. Bamwe babyita intambara, abandi babyita imvururu, abandi bakabyita kaduruvayo. So ni bibazo byatangiye biturutse n'ubundi mu burengerazuba bw'u Rwanda, mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo, biturutse n'ubundi ku mitwe iriyo igiye itandukanye. Akaba ari nayo mpamvu nifuje ko twaheraho ngaho utubwira wenda nk'umuntu ukunze kubikurikirana. Hari n'ubwa mbere twari tugize amahirwe yo guhostinga wenda Popote mukunze kuganira inshuro zigiye zitandukanye, ariko duhereye minyuma gato kugira ngo wenda bize kudufasha tuze no kukomoza ku nama yahuje abaperezida. M23 niyo ki ahanini ari Congo irayivuga, u Rwanda rurayivuga. Ubundi M23 ni umutwe mu magambo make ufite amateka yahe muri kano karere make mu buryo buhinnye. Ni ntago wayahina ngo ishobore. Biragoye cyane, icyo ni ikibazo kigoye cyane. Ariko iyo ufashe M23 inkomoko yayo ngira ngo abantu benshi bamaze kubimenya, ikitwa CNDP na mbere yaho ni byinshi. Reka twe kujya muri ibyo by'inyuma cyane, dufatire kuri ibi bigezweho kuko urebye ikitwa nka CNDP hari amasezerano atandukanye yagiye igirana na leta ya Congo arebana no gushyira mu gisirikare babyitaga brassage, kuvanga ingabo. Byarabaye, byaranakozwe n'uyu makenga General Makenga uri ku Rwanda, nawe yari umwe mu bagize FARDC ngira ngo abantu ibyo barabizi. Ba ntaganda uriya wagira he ngira ngo abantu barabizi ibyo ngibyo ntitubigemo cyane. Hari n'aba député bahawe imyanya ba muri CNDP bajya kuvanga mu myanya ya politiki. Ariko tugarutse kuri M23 ubwayo,
iryo zina ni irikomora ku masezerano yo kuri 2023 z'ukwa gatatu mu 2009 na amasezerano nayo abantu bayashatse bayabona kubiyemo ibintu byinshi byirimo nibyo ngibyo byo kongera kuvanga ingabo ngo kuvanga ibijyanye n'abanyapolitike ibintu nk'ibyo ariko M23 ubwayo tubona ubu ngubu ngira ngo ababikurikiranye barabizi mu 2013 ubwo yatsimburwaga ntabwo mbyita gutsindwa kuko ifata umujyi wa Goma ngira ngo abantu barabyibuka yavuyemo one ku busabe bwa international community by'umuryango mpuzamahanga hanyuma ariko kandi no kugenzura no gukontrola umujyi buriya ushobora kubona mu gisirikare abantu bafasha ahantu ariko gufata ahantu ntago yabihagije ahubwo kuha maintaining gukomeza abantu bambabarire n'inkomeza gukoresha indimi z'amahanga nagaruko ndu muhanga cyane muri zo ariko nuko ari gize itaziza vuba vuba gufata ahantu no gukomeza kuhagenzura yego ubundi gukomeza kwagenzura nicyo kiremereye abantu barabyibuka muri za 90 RPA itera ikintu cyayifashije gikomeye na organization kuko igihugu muri za 94 kimaze kwangirika buzabyumva abasaza bavuga mu mateka nari muri uyu mujyi wa Kigali nubwo nari nkiri muto yari ko hari ibyo nabonaga ukibaza niba igihugu kizongera gusubira ku murongo bikagucanga na Goma rero ntabwo bura M23 kubera organization byari gupfa kuyorohera kuyigumamo ifite na pressure y'imiryango mpuzamahanga ngira ngo haraba n'ababagiriye inama yo kuvuga bati ni muvaho ngaho kuko hari ahantu ni hanini cyane niyo zabonagana na Cengelero na hehe bafashe naho ntabwo ari hatoya ariko iyo byiswe none ko ari umujyi ukeneye abapolisi bo kurinda ukeneye abasirikare bo gukora patrouille ukeneye inzego z'ubuyobozi ukeneye ibintu nyine byo kugumana nk'umujyi biba bigoye cyane icyo gihe rero ababyibuka baribuka ko bamwe bahungiye ku gice cya hari intervention yabaye y'ingabo zihuriweho za Malawi South Africa Tanzania cyane cyane barabakubita inshuro bahungira muri Uganda ngira ngo n'ibisasu byarashwe hariya muri Uganda mu gace ka Kisoro ngira ngo abari bariyo barabyibuka je no muhozi yagiye no gukoresha y'inama ahumuriza abaturage hari nabahungiye ku gice cya hano mu Rwanda ubu rero M23 turi kubona ni yabo ngabo bahungiye muri Uganda niyo turi kubona ahubwo nyine umuntu akibaza ko bagiye ari bakeya izi mbaraga bari gukubitisha ukabona urumva impamvu nanjye nayo imbere ku mateka ho gato nyicijeho nari kugira ngo tuyatinde ahubwo no kugira ngo wenda tuze no kumenya kuki ihuzwa n'u Rwanda cyane donc kuko ubona ko ikibazo kitwa ko M23 ari umutwe ufashwa n'u Rwanda biroroshye guhuza n'u Rwanda kuko wenda nkunganiye umuvandimwe mu gace perezida wa Congo Felix Tshisekedi avuga ko ubundi ari urugamba rw'u Rwanda rwiyoroshe M23 yita umutwe w'iterabwoba ako kantu nako nimuze kukibagirwa kuguhuza M23 n'u Rwanda biroroshye kubera ko imipaka abakoloni bakase hari abavandimwe bacu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bayikatiyeho igice kimwe kijya yego igice kimwe kijya kuri Congo u Rwanda rusigara ari gutya turuzi rero kuba bamwe mu bagize M23 bavuga ikinyarwanda bakanavuga ko bari guharanira uburenganzira bw'abavuga ikinyarwanda urumva Rwanda igomba kuvuza yego aho ngaho niho njye mpita mbihuriza icyo ni cya mbere icya kabiri kuvuga ngo M23 ifashwa n'u Rwanda ni ibintu u Rwanda rushobora kutazapfa kubonwa uko rukwepa kurushinja rurabihakana nibyo niyo position ya gouvernement niyo position ya leta ariko buruko M23 y'ubu intwaro abanyarwanda bavuga ikinyarwanda baba abatuye Kinshasa kure ya Goma nabo barahohoterwa so kibaza kubera ayo mateka by'umwihariko ntabwo M23 buruko iteye buruko igize gute kwitandukanya n'u Rwanda bizajya bigorana
ubwo impamvu wenda turi kugenda twitsa ku Rwanda n'ubundi nuko turi kubwira abumva ikinyarwanda ariko ngira ngo nkuko ku kintu uvuzeho reka nongereho nakandi kantu bamwe mu bagize umutwe w'Umuventura mu buyobozi bukuru bari mu bantu barwanye ku rugamba rwo kubohora u Rwanda ngira ngo naba ba makenga na ba Lorankunda bari mu bantu barwanye mu rugamba rwo kubohora u Rwanda ni na filozofi y'ibyo bashaka gushyira ara mu burasirazuba bwa Congo bisa n'imiyoborere iri mu Rwanda gushyira organisation kurwanya ruswa guca ibinibi ubumwe igahunda ya ndi umunyarwanda hari harimo amoko menshi y'abanyarwanda bavuga ikinyarwanda abarwanda fone harimo abanyamurenge harimo abagogwe harimo abo bose n'abarwanda fone ariko bo bagashaka ko biyumvamo ko ari umwe nka gahunda ya ndi umunyarwanda nyine yo mu Rwanda iyo myitwarire yabo yose kugaragaza karakteri ya bunyarwanda ituma bagenda babahuza cyane n'u Rwanda ubona ari iki cyatumye rero ingabo za Congo zihuza na FDR nayo y'umutwe kandi nubundi na wo witwa ko ari umutwe nyine w'abanyeshyamba cyo kibazo kirakomeye kuko muri buka mbere gato ko Perezida Felix Tshisekedi yari yabanje gusa nunenga igisirikare cye icyo cyaje kiraza kundemerera kugisubiza ariko urebye mbere Felix Tshisekedi akijya ku butegetsi abantu barebiza ama operation yo gufata abantu bo muri FDR aba mudathiru aba ba mudacumura operation nyine u Rwanda rwahuriyeho na Tshisekedi ubona ko nyine hari umubano wa sheri shushu niko njya numva bamwe babivuga bari mu kwabuki none ukibaza uyu muntu uhindukiye akakanya agahita atangira gukorana na FDR wa mutwe biri guterwa n'iki one hari n'igihe njya mbona hari ikibazo muri organization y'igisirikare cya Congo kubera ko ntabwo wambwira ukuntu no mu miyoborere kwanza mu mategeko mpuzamahanga y'impunzi zihunze ikintu cya mbere ukora cyane cyane nka bari abahunze mu 94 bavuye mu Rwanda n'95 abari bafite intwaro urazibambura ukanabashyira ukabacumbikira kure y'igihugu baje bahunga ngira ngo ugibone impunzi z'abanyekongo ziri mu Rwanda nta ziri hafi ya Rubavu nta ziri hafi ya Rusizi urumva y'impunzi zihunze mu mategeko mpuzamahanga uzishyira kure y'igihugu zihunze zifite intwaro kazizambura ariko muri Congo aba ri muri FDR ubu ngubu bakigerayo ntabwo leta ya Congo ari naho nyine nshaka kubihuriza n'ikibazo cy'imiyoborere ntabwo yihutiye kuzambura intwaro izo abo bari bahunze ngo inabafate ibashyire kure y'u Rwanda ari nacyo kibazo cyakomeje kugenda kigaruka ngira ngo popo turabyibuka ubwo Perezida Kikwete nari ndi kumverifa icyo gihe babaza Louise Mushiki wabo wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda yakoresheje terme ngo c'est quand même aberrant ngo le président Kikwete qui a été le ministre des affaires étrangères ngo nyine yumva ari ibintu kuba Perezida Kikwete yarabaye ministre w'ubanyi n'amahanga yakabaye yumva icyo FDR yavugaga ngo FDR yicaye iganire n'u Rwanda wumva biratangaje cyane kuba umuntu wabaye ministre w'ubanyi n'amahanga atumva uburyo abo bantu bakwiye gushyikirizwa ubutabera kubera ibyaha bari bakurikiranyweho n'ubu bagikurikiranyweho ahubwo agasaba ko baganira icyo ni icya mbere icya kabiri FDR ngane gato icyo gihe ndibuka ko hari press conference n'ubundi narimo mushiki warimo kubisobanura harimo n'abavuga bati none se FDR mwita umutwe w'iterabwoba ko abantu basize bakoze genocide mu Rwanda abagize FDR bavuga ko abenshi mbese nabavutse nyuma yego ariko aba bati kibazo ntabwo ari abantu ikibazo ni ideoloji igenga bitekereza shoko ari batoya ariko bakigendera mu murongo wabase na base ku rusimbizi ibintu nk'ibyo yego so nibyo navugaga FDR nanone ugasanga yabaye nk'abaturage ba Congo
kuko bamaze kwihuza n'abaturage simbizi neza ntago ndi sure ariko ahantu babaye igihe kinini bashobora no gushakana nkuko abanyarwanda birukanwe muri Tanzania ku gihe cya Kikwete abantu babyibuka bamwe harije birukanaga umugabo umugore n'abana bagasigara cyabakirukana umugore umugabo naba ibintu nk'ibyo ngibyo ahantu babaye igihe kinini bashobora gushakana inacyo ex minister of foreign affairs w'u Rwanda yavugaga Louise mushiki wabo avuga ati ikibazo ntabwo ari abantu bagiye ikibazo ni ideology iri behind yayo ubwo rero ukavuga ati FDL niba yaramaze kwiyankadira mu baturage ba Congo bamwe mu bayigize biroroshye ko mu gihe bazakenera imbunda bazazibona biroroshye ko mu gihe FRDC izabifuzaho umusanzu na ya organization yabo itameze neza mu gisirikare cya Congo hejuru harimo abantu bagifite nabo inzika iyo kuba bari abasirikare ba FAS forces armées zaihwaje boko kwa mubutu noneho ariko benshi yabakuyemo ntabwo barashiramo none ukibuka ko nanone banafite inzika yo kuba ari RPF yakubise ibintu nk'ibyo ngiye koko gashobora ku urumva haracyarimo utwo tuntu kabasembura noneho iwari ukimbaza ngo FDL kuki kwihuza na FARDC ugiye ushakisha utwo tuntu twose nawe wabona ko link ishoboka yego cyane cyane wenda no kuba intego ari kurwanya Rwanda bishobora kugira imbaraga kwinjira rero kwa Congo muri AS bikiba abantu benshi bumvaga ko hari indi spirit bigomba gutanga ariko urabona bimeze nk'ibitarabaye n'igihuwa ibyo bintu mwita AS nge simbizi kuko nabyo njya mbona muraza kumbabarira wenda abafite inyungu babona kuba u Rwanda ari muri AS cyangwa Kenya yabo ari muri AS kugenda kwiranga muntu wa muntu babibone none se JALAS ibyo bintu reka nkubwire sivyo iyo ari integration ni nacyo kintu kicya kimbabaza kubana narize isomo ryitwa regional integration mu kaminuza bijya bimbabaza cyane yo mbimenya ko ari gutya biba bimeze nari kuri kwepa nkajya ndi kwepa uri kuvuga ngo kwambukira ku ndangamuntu u Burundi buri muri East African Community wakwambukira ku ndangamuntu Tanzania irimo wakwambukira ku ndangamuntu nuko ngo ibihugu niba bishyiraho ariko se reka East Africa tuze kuyigarukaho tubanze tuze kuri Congo kwinjira kwa Congo muri East Africa ntabwo nge nabibonye nk'amahirwe cyane kurenza kubibona nk'ikibazo kubera ko niba igihugu kitabasha ku maintaininga internal politics ubugonda niba kidashobora birumvikana ariko kwibona mu buyobozi kuba kidafite ubuyobozi buhamye niba kidashobora gukontrola ibibazo byacyo bijyanye na politike n'imiyoborere ubwacyo ni cyiza muri East Africa nibwo noneho ibyo bintu bizashoboka n'ubu kiri gufashwa turi kubibona noneho urumva aho niho ikibazo nge nakireberaga ibi bihugu byakabaye niba koko bikeneye gufasha Congo bibanza gushyira hamwe by'ubwabyo bikabanza kuko iyo umuturanyi afite ikibazo nawe ubwawe ugira ikindi nk'ubu ngumutingi tubaye iyi nzu ikagwa wowe muturanyi yawe itaguye abana banje n'umugore na twese twakwihindira iwawe kabanje kwihutira mbere na mbere niba koko bikeneye gufasha Congo kuyifasha gustabiliza kara karere kayo no kuyifasha mu bijyanye n'imiyobore nubwo buri gihugu kiba kigenga sovereignty y'igihugu burya ni ikintu gikomeye ariko gutanga inama birashoboka kuko ngira ngo na politike z'ibihugu kujya inama no kugera gute ni nacyo yicoga mu ngira ngo irangaje imbere ibitekerezo bizayivamo bishobora kuzafasha Kenya bishobora kuzafasha Ubuhinde buri muri coga mu bintu nk'ibyo ngibyo so ntabwo ngiye nabikunze cyane nubwo kwishyira hamwe nta wabirwanya ari byiza ariko kwishyira hamwe mutabanje gukemura ibibazo nk'ibyo ngibyo nabyo bishobora gutuma nk'ubu ngubu ejo ndi bahoze baganira ngo kuri wa mutwe ngo w'ingabo uhuriweho wo kohereza muri East Congo ubwo ni nayo mpamvu yari itumye nkomoza kuri EAC kugira ngo turebe ese izo uwo mutwe bavuga uzoherezwa wo uri capable capability yawo ntago nayikemanga kuko ibintu bya military ntago mbizi cyane ariko bashobora kuzagerayo ubwo ndi ubundi abantu bishingiraho nyende kuri za nyungu zindi tureba
za zizo community internationale iyo community zireke ntazibaho ikintu ikintu nakubwira nuko abantu bumva ibibazo bya Kongo abantu bumva ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo n'abantu babiri muri ibi bihugu n'u Rwanda na Uganda ntihagira undi muntu uzakubwira muri aka karere ngo kuko Tanzania na Kongo se na n'u Rwanda ni Uganda kandi ibyo nibyo bihugu bibiri kisekedi no reka tuve kuri kisekedi kuva kwa Laurent Désiré Kabila kugera kwa Kabila umwana we n'uyu munsi ibyo ni ibihugu n'ubundi bishyirwa mu majwi ko ari byo ahubwo biri mu ndiba cyangwa se mu biteza akaduruvayo muri Kongo nyine none se sibyo bihugu nyine bifite aho bihuriye na Kongo ngo biteza akaduruvayo kubera ko bizi bisobanukiwe neza ikibuga cyangwa bihuze twumve none se ntiwibuka ko banarwaniye yo mbere na mbere sibyo uko bahazi icyo ni cyambere icya kabiri ni bihugu bifitanye amateka ya hafi n'u Rwanda niba twavuze ko ingabo z'u Rwanda zagiyeyo tukavuga ko ingabo za Uganda zagiye nejo bundi zari yo mu bikorwa byo guhashya IDF warumva ingabo z'u Burundi zagiye Kongo warumva ingabo za Tanzania uretse mu bikorwa bihuriweho bimwe twavuze byo kwirukana M23 zagiye Kongo warumva ingabo za Kenya ziri Kongo kuki se nyine just nagaranarize saba ibintu birebire urabyumva nawe u Rwanda rwagiye muri Kongo muri kiragiye cya 90 na Uganda yagiye nejo undi yaririyo bigomba rero kuba bifite aho bihuriye so nkavuga ni rero niba koko ibi bihugu bituranye bishaka kuma donc izo ngabo ziramutse zigiyeyo zishobora no kugerayo kubera ko bamwe bumva ikibazo ku buremere burenze ubw'abandi bacyumvaho nazo ubwazo zikaba zasubiranamo akaba ariyo mpamvu se Kongo yasabye ko niyo byamera gutyo ingabo z'u Rwanda zitaba ziri muri so, Kongo wenda ku ruhande rumwe nuko irushinja ko ari rwo ruri mu ishusho ya M23 ishobora ko ari yo mpamvu wenda yatumye yavuze ngo ntizizagiye kandi nakomeje kukubwira ikintu kitwa ubudahangarwa bw'igihugu sovereignty niba igihugu kivuze ngo ibi ntitubishaka ntawe ngo muribuka mu 2015 umuryango mpuzamahanga nawo ntemera kuko ntaza abawugize bavuga ngo mu Burundi ngo Petero nkuru nziza ngo ubutegetsi bwe buri kwica abantu ngo tugiye ku intervene ngo tugiye koherezayo barabyanze kandi ko byarangiye ntangabo zigiyeyo ni nacyo naravugaga rero ku ruhande rw'u Rwanda narwo na Kongo Kongo ishobora kuvuga ati mu ngabo zizaza ntabwo dukeneye z'u Rwanda kandi bikaba byakubahirizwa so numva ko iki kibazo cya Kongo gifite n'izindi factor nyinshi kitarebeye mu buryo bwa geopolitique ya karere ngo hano mu karere hoya kuba Kongo itaba stable abanyekongo mumbabarire bifitemo bifitwemo inyungu niyo so called international community kubera ko niyo urebye aba ngo ba Monisco bagiye muri za 99 ngira ngo still baracyariyo kandi nabo myaka 20 ni ingahe skipper eh ariko na bagiye urumva urumva ni ikibazo muri buka ni modoka ya Monisco yigizigwa bagasangama amabuye agaciro ukibaza abantu barimo barafatanya na FDL na FRDC ngo kurasa M23 umutwe witera bwo bukomeye uri muri Congo ni Monisco kurenza M23 kuko ugomba kuba uhagaze aho ngaho yes umutwe witera bwoba muri Congo ni Monusco ukomeye ni Monusco umutwe w'umuryango wabibumbye uwe muryango ariko kwa babisigirije bakabyita ngo ni peacekeepers none Monusco ubwo wabona ibihamye bikwemeza ko ari umutwe w'iterabwoba none se niba uri kwifatanya na FDL icyo ni icyambere niba ari umutwe wo kugarura amahoro uri kwifatanya n'umutwe wundi ukekwaho ibyaha cyangwa se abawugize bakekwaho gukora genocide sibyo icyo ni icyambere icya kabiri Monusco imyaka imaze numwe mu butumwa bw'umuryango w'umbye ku isi bushaje wanyereka rezilita bagezeho ikindi nubwo ari amakuru nta fact nyafitiye bivugwa ko ari umwe mu mitwe ishobora kuwifurunisa intwaro muri iyi mitwe yindi yego ejo bundi mu kwezi kwa 10 umwaka ushize nari muri Cameroon mu nama yari yateguwe n'abantu barimo Monusco imiryango itandukanye na Monusco yarimo ariko bakoze bari bafite powerpoint presentations
bavuga ibintu byinshi bakoze pe birimo no kuba barashinze na radio Okapi ikabigeza amakuru ku baturage kandi none se cyo cyabajyanye gushinga ama radio babigezeho nyine nge niba ari cyo cyabajyanye na byumva radio Okapi ubwo rero ngo abanyekongo babonye amahoro ko ari radio urumva nk'icyo kintu popo sinzi nuko mbivuze nkabona muri kanze ko ari wo mutwe witera bwo bukomeye niba ari wo boss wiri ya mitwe yose simbizi njya nkeka ko ari nabo bayirema kugira ngo bakomeze bagira ko kaduva abaturage b'abanyekongo abanyarwanda abagande abanyakenya abatanzania n'abandi banyafrika muri rusange abategetsi bafite inshingano zo kubasobanura umwanzi bahanganye nawe ntabwo umwanzi M23 ihanganye nawe RFDC oya ntabwo umwanzi urwanda ruhanganye nawe ari Kongo cyangwa umwanzi Kongo ihanganye nawe no ce sont des frères kandi ari cyo bita mu gifaransa syndrome de frère kuba urabizira mu rugo harije muri umunawe mushiki wa mushobora gutongana ariko ntibikuye ko muri abavandimwe hari abavandimwe bavuga ikinyarwanda muri Congo hari abavuga ikinyarwanda Burundi hari abavuga ikinyarwanda muri Uganda muri Tanzania abo bose ni abavandimwe bawe wihangana n'uwo hangana n'uwo mutwe witera bwo mbanje kukubwira nicyo nakubwiraga Congo Congo ikibazo cya Congo kiri kutagira amahoro kwa Congo ni inyungu kuri aburi kwita international community so utararengaho rero jado hari inama yabaye ihuza abayobozi bose bari mu karere ukuyemo suru ukuyemo wahagarariwe ukongera ukavuga uti bamenye neze ikipfundo ry'ikibazo cyabo ntabwo ari kiri hagati yabo kandi abuvuga ko bari ikibazo ntibari bahari so nuguvuga ngo biraza kuba bya bindi nubundi byaza namaziba bikarangira bikongera sinzi ishusho wabonyemo inama donc va abantu bambabarire ntibanyumve naba ariko ndibaza abakuru bihugu yo bahuye baganira mu nyungu zandi z'ibihugu usho uri sure niko ntekereza eh z'ibihugu bahagarariye bibaye ari uko ibi bibazo byaba byarakemutse bibaye ari uko sindamenya ariko tubona basinye si uribuka wa mu guverineri wa Macron arya ninde watara nuri ya Makisari ubungo uyoboye African Union uruka ko ejo wundi yagiye guhura na Putin ariko uribaza yagiye guhura na Putin mu nyungu zande ko Putin ari wakaje hano ko Biden uri ya Recep Erdogan wa Turkiye batumira ngo inama hagati ya Afrika na Turkiye riri umu president umwe agatumiza abantu 50 bagafata jet bakamiza umugabane bagafata jet bakagenda kandi ariko kandi kugira ngo byumve neza ko bishobora kugira uruhengekero icyicaro cy'umuryango umwe bwa Afrika kirariza baba cyubatswe n'abashinwa leta y'Ubushinwa yacyubatse itagomba kwishyuza ahubwo ngo ari gift ari cadeau cyatwaye miliyoni 202 dolari hano mu Rwanda ubushize batwubakiye inyubako ikoreramo primatire bayubatse ku mafaranga miliyoni 27 dolari mbere yaho gatoya bari bubatse inyubako ikoreramo presidence y'u Burundi bayubatse kuri miliyoni 22 dolari none se igihugu niba gishobora kuza kikubaka institution mu kindi kikaza kikubaka icyicaro cy'umuryango ubumbatiye abanyafurika nubwo uvuze ngo sinzi ushobora kubona utawemera urumva cyaba kidafite ishingiro kuba cyabahamagaza mwese mukaza ko nundi nicyo gisa n'ari cyo kibatunze mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwo wenda mvuze ubushinwa ruvuze Turukiya ariko n'u Burusiya baratumira n'ubwongereza bugatumira na Amerika igatumira kandi abo bose n'aba patro mu buryo bumwe cyangwa ubundi ku bihugu bitandukanye byo muri Afurika biragayitse kandi biranababaje kuba abantu bakiri urubyiruko nkawe bacyumva ko ibyo bintu bikwiye niba bumva ko bikwiye atari bya bibazo by'abanyamakuru babaza nk'abarimo akabaza afite igisubizo byaba bigayitse popote urumva niba Afrika ari wo mugabane ukize kurenza indi ku isi aba muri mu butaka haba mu kirere cyiza haba mumbaho amazi niwe mugabane ufite amazi menshi ariko kuri buri kimwe ubundi urahindukira ugasanga ariho mugabane wakabaye utumiza abo babwiye ati sha muze tubereke urumva ariko kwa temeze nicyo nakubwiraga nti niba aba president koko baganira mu nyungu z'abaturage
icyo kintu ntago cyakabaye kiriho. Ntabwo African Union the so called ishobora ku kwikorera ngo mu birongo ngo byubatswe ngo n'abashinwa. Wowe na Dr. Rosa mupfandike. No nta kiba bo. Nanjye mbere ntarumva neza ibibazo Afrika ifite, natekerezaga ko kuba Burundi bwafunze imipaka aribwo bwabikoze. Nkagira ngo wenda kuba Uganda yafunze imipaka niyo yabikoze. No. So mumboni zawe rero mumboni zawe nta byacitse iri muri Afrika yagizwe mu ruhare na banyirayo. Nta nimwe. Kuko here no ku mipaka ntabwo ari Afrika yikase. Oya, iyo si yope. Iyo umuntu yatangiye kukwigira umushinga akatangira kugukatira ikintu cyari cya ubu nje nko mu rugo iwawe Popote, sibyo? Ni urugero ngeze mu rugo iwawe Popote nkatangira kuvuga ngo kumanywa uzajya urya ibi nijoro urya ibi uzajya uva aho ujya aha uzajya ugira gutya ari uko ari njye ubipanze. Deja naho ngaho bitangira gupfira, ntubu gishoboye none nawe kwifatira icyemezo. None nareba imyaka bimaze, ureba imyaka ubukoroni bwamaze. Noneho hari ikintu cyakozwe muri iyo cyo gihe cy'ubukoroni n'ubu ngubu kigikorwa kitwa etinoside. Etinoside ni ukwica umuntu mu mitekerereze. Donc oh batwubakiye inzu ya African Union, oh batwubakiye harya presidence, oh harya batwubakiye primatire, oh good. Ugakomeza uri muri ibyo uzarebe no mu president wa Afrika cyangwa undi muntu ushatse kubivugaho uko bigenda ingero razifite basankara muri 1987 ba Kadafi mura bifite mu byejo bundi aho umuntu atangira kuvuga avugira igihugu cye kabona birangiye nabi. So nibyo amagufuri nibi bisirega. So urumva rero Jalas ntabwo ibi bintu byo kuvuga ngo abanyafrika ngo bahure muri East Africa. Ubundi East African Community ni igitekerezo cyande. African Union ni igitekerezo cyande. CDAO ni igitekerezo cyande. CDAO ejo bundi cyari imbwira ivuga ngo giye gufatira ibihano ngo mari ngo kubera ko ngo ubutegetsi ngo utabushyize mu maboko ngo y'abasivile muri Chad cyari ayoboye mu civile muri Chad isura muhungu wa Jalas. Iyo wanarije izi so called inter regional organizations zose ubona ugiye no kubara ibikorwa byazo abantu barakubwira ngo 2013 tuzaba dufite etat federal hano muri East Africa. U Rwanda ari intara ya East Africa, Congo ari intara ya East Africa, Kenya ari intara. None dufite president umwe hashize imyaka 9. Nago byakozwe, sibyo? Hanyuma akakubwira ngo tuzaba dufite isoko rimwe. Natangajwe no kwitabira ya nama yo mu minsi yashize bagashyira kitwa AFCFTA, African Continental Free Trade Area. Guhamagara muri Uganda uri hano biracyari ikibazo. Murashaka gushyira isoko rusange rya Afrika. Ni urajya guhamagara mu Burundi koru yawe igaca wenda Belgique. Hano hirya wanavuze induru bakakumva. So nuko rero tutarabona iyo potential cyangwa nu ukurumva urumva byinjirira muri ya monde y'ubukoroni bigakomerezaho n'ubundi ni ya potential Afrika itaragira yo kuba yakwifatira ibyo byemezo cya potential irahari ahubwo ikitwa guhaguruka abantu bagahaguruka bagatangira bakavuga ibintu mu mazina yabyo sibyo umuntu ariko hari icyizere kuko ntekereza ko Jalas generations uko zigenda zisimburana imyitekerereze abakera bari bafite kuri technology y'ubu siyo wenda abawe bazagira kuri technology ya 2050. Generations zigenda zihinduka ariko bigasaba abandi bafasha mu guhindura imyumvire. Uko rero bintu bizagenda bahindura imyumvire abanyekongo bumva ko umwanzi bafite atari u Rwanda, abanyarwanda bumva ko umwanzi bafite atari umunyekongo, ibintu bizagenda bihinduka ngira ngo nibi byo kugirira nabi abanyarwanda bari hakurya n'abavuga ikinyarwanda. Ntabwo ntekereza ko abanyekongo bose babishyigikiye. Yego. Yabyo byose. Abo rero bakeya uko bagenda cyangwa se abo benshi uko bagenda bakongeza abandi niko ikibazo kizagenda gikamuka mu banyafrika abantu bakumva ko uyu mugabane wabo njye ntangazwa no kubona abantu bari ku applying green card. Green card. Barazapura. Uzarebe nk'urugero hari umugi n'umwe wo muri Afrika umwe wageramo ntubona abazungu umwe
Biragoye. Sinzi wenda popote. Iyo wagenze cyane. Hari ahantu namwe wageze urazungura. Ubanza nta nahamwe. So nakabaye nishimira ko applyinga Rwanda card. Ejo bundi nigeze kugera ahantu nza kumva ko hari umunyacyubahiro wenda ntaza kuvuga amazina y'umuntu nawe baje kumusanga ariko applyinga green card umunyacyubahiro wo mu gihugu ntibuka izina ariko nawe ari kuri cyangwa abantu bashaka kujya muri Amerika kandi ahembwa amafaranga urebye urwego ariho n'umushahara asaga miliyoni ku kwezi none ugatebaza none baba abaturage badahembwa na 100 ngahe ni ikibazo kandi binateye impungenge cyane hari umuzungu umwe ngo wageze muri Congo ni histoire umuntu yampaye simbizi niba byaye urabaye ngo ageze mu mashyamba araryama hasi ararara mareba hejuru aravuga ati igihugu kimeze nk'iki kibaho ku isi atumva uyu mwuka ndi guhumeka ati rebe ikirere atu niyo nakwipfira ubujuru naba ndibonye cya gihugu nicyo turi kuvuga ubu ngubu kirimo ibi bibazo kandi buryo umuntu uvuga ngo agiye kwa playing a green card nuko bavuga ati ikintu gihugu natinze no kukivamo umukanyu yavuze ngo icyangombwa ni uguhindura mindset bihereye mu rubyiruko nawe ndabona utarasaza uracyari muto abantu ku rwego rwawe mu myaka nk'iyawe ubona bafite mentalite cyangwa imyumvire yo kuba nk'ibyo bitekerezo ufite nabo babigira none tukavuga tuti wende ejo cyangwa ejo bundi tuzaba dufite Afurika itandukanye niyo dufite idafite abantu bayihunga ifite abantu baba umusemburo w'impinduka nziza kuri yo bo mfite icyizere kuko nange ibi ndi kuvuga hari igihe ntabibonaga gutya ntabwo nigeze na rimwe mu mitekerereze yanjye numva nakwirukira kujya kuba hanze oya nta narimo ariko popote ikintu ubajije iyo urebye urubyiruko mu bihugu bitandukanye bya Afrika rurarangaye rurangariye kubyo baruhaye ngo rurangarireho aho gutekereza imitekerereze nk'iyi ndimo ndavuga urabona Jalas uhereye ku nyogosho uhereye ku rurimi n'ubu wumva ndi kuvangavanga uhereye ku myambarire uhereye ku mirire uhereye ku byo tureba kuri social media uhereye kuri mainstream media zacu ibi bitangaza makuru like uzaje kuri televiziyo Rwanda cyangwa ku zindi televiziyo urebe content y'abanyarwanda iriho cyangwa ibiriho birebaga n'abanyarwanda bikwiriye kurebwa n'abanyarwanda nibingahe mbarwa urumva niba cyo nicyo urumva niba bakidufeeding bakitugaburira mu mitekerereze ni bimwe nakubwiye byitwa ethnocide niba bakimeze gutyo bakitugaburira ibyo bashaka niba uzi tugize nk'amahirwe urumva tugize nk'amahirwe nk'inkunga bahaga Burundi cyangwa bahaga u Rwanda bakazihagarika urahita amahirwe none se nibuka u Rwanda bararufatiye ibihano ngo Amerika ngo irushinja ngo ibiki n'ibiki abanyarwanda ntibabayeho ushaka gutangiza kandi gaciro sinzi ibyo mwatangiza sinzi iki ariko none se Putin ntari mu bihano yego Jalas ari Putin n'uburayi n'indi uri mu bihano ubu ibyo bamugeretseho byose n'indi uri mu bihano n'uburayi n'amahirwe rero kugira none se Burundi ejo bundi nibari barabuhagarikiye inkunga ngo bwabaye iki se Burundi nibariho ibi bintu byitwa ngo ni inkunga tukavuga ngo mu ngengo y'imari ya miliyari 300 ngo harimo inkunga 40 ni nacyo nshimira u Rwanda rugenda rugabanya rwishakamo ayo gukombura iyo vide cyangwa se kuziba icyo cyuho ibi bintu byitwa inkunga popote yavugaga ngo ku nkunga y'umuryango wa Afrika yunze ubumwe ngo ku nkunga ngo ya presidence ibi ni imitekerereze iri chipu aho kugira ngo ukomeze kubaho gutyo wakwemera ukabaho iminsi ibiri nk'intare wa mugani aho kubaho iminsi ijana nk'imbwa okay reka ngengiraho mpinira kuko ndabona gahunda ari nyinshi ufite nje kuri victim ariko nawe muze kunsubiza mwembi yego muze kunsubiza nk'inyungu imwe cyangwa ebyiri mwabonye yo kuba u Rwanda ruri muri East Africa yo kuba u Rwanda ruri muri UN yo kuba u Rwanda ruri muri African Union muraza kuzimbwira kuba ruri papote nk'ejo ikiganiro twakirambura
Oya ninjye abadukurikiye bashaka kuba barayibonye iyo nyungu nta kibazo batubwire kuko kujya kuvuga ngo ibihugu biri muri East African Community hagashira imyaka itanu imipaka ifunze irindwi imipaka ifunze iyo East African Community ni iyi aba niyo bicaye baganira mu nyungu zandi nicyo kibazo ubundi ntajya numva neza muri kino gihe wenda ngira ngo uravuga ku mipaka y'u Rwanda Uganda Rwanda Burundi Rwanda rwagiye rusobanura ko hari ikibazo cy'abanyarwanda bambuka bagera kurya bagahohoterwa bagafungwa bagakorerwa icara rubozo babatereka dufunge abanyarwanda niba bariyo dusaba bariyo bazi ariko n'abari hano East Africa kugira ngo abantu fe ntago kwihutira gushyira imiryango ntago kwihutira gushyira imiryango ari byo bikenewe abantu nibihutire guhindura imyumvire y'abaturage n'imitekerereze y'abaturage nitugera muri Uganda tugasanga Robert Mwesigye n'urugero ya afite imyumvire yuko umunyarwanda ari umunyafrika mugenzi we ntago ubutegetsi buzaza ngo buvuge ngo abanyarwanda ngo mubagire nabi ngo abantu babyishoremo gutese umuturage afite mindset nziza wowe umutegetsi ni waba utayifite none se niba uvuga ko abo bayobozi badaharanira inyungu z'abaturage nago ari byo navuze navuze ngo baganira mu nyungu zande nabazaga kandi ngira ngo bavumvikanishe ko atari mu nyungu z'abaturage oya biba ari mu nyungu z'abaturage bya bigaragara none abo baturage bashobora kuba ibintu biganirwa bitari mu nyungu zabo kandi abayobozi ari abo baturage babatoye ubwo urishobora ko ari bo babatoye aho naganishaga navugaga none niba hatariho abayobozi bahagarariye neza inyungu z'abaturage cyangwa uvuga uti niba ubaza ngo mu nyungu zande nuko mu byukuri ubona wenda iz'abantu batekereza atari zo ikibazo cy'abayobozi ni ikibazo cy'abahagarariwe nabi nshobora no kuba ndi kwihutisha ibintu bitewe n'imyumvire mike mu bya politike wenda numva ibintu byakabaye bihinduka aka kanya abantu bakagira batari ko mwabonye ingero z'abaperezida bashatse gukora mu nyungu z'abaturage abantu baribuka Libya ya Kadafi na Libya y'ubu babigereranya bakareba sibyo popote Libya ngira ngo wayigereranya ukareba ubundi kugeranya Libya yo ku gihe cya Kadafi na Libya y'ubu ngira ngo byaba bimeze nko kugeranya umureti n'amasogisi akoze cyane ngaho rero ngaho ni mwumve yewe ndaza gusoreza ku kintu kimwe kijyanye n'ubundi na victime kuko nari mbikubwiye ejo bundi twabonye muri Nyungwe mu shoferi ararashwe ariko nabyo bakabihuzaho ukuntu muri Congo abari Kinshasa ngiye bwanye niganiye n'umukobwa uri yarambwira ati bari kubica hasi hejuru upfa kuba wumva ko uri umunyarwanda ibyo bintu mu mboni zawe jado wowe urabona biraza kurangira gute kurumva arabavuga bati genocide ishobora kuba icyo kintu kitwa intambara icyo kintu cyose cyanyuma y'ibyo byose twavuze urakibona ute nta ntambara ishoboka hagati y'u Rwanda na Congo ntabwo yenda kuba intambara abantu ntiba ku mutima ntibagire bate kuko niba turimo turabona abayobozi mu nzego zitandukanye za Congo batangiye kwamagana izo mvugo z'urwango bikava ku rwego rw'abo bayobozi bo muri Congo bikagera ku rwego rw'abo baprezida baganire bagafata niyo myanzuro bagategeka Congo n'abayobozi bayo guhagarika ibintu nk'ibyo ngibyo byabyo byose birashoboka ko umwuka ugiye gucuba uretse ko muri aka karere habamo umwuka w'imbunda sinzi ni umuntu azo bikemuzwa imbunda ikintu cyose ariko bishobora no kuba biterwa no kuba bamwe mu ba perezida bagize aka karere barabaye abasirikare kuko ijwi ry'umusirikare n'imbunda birumvikana hari umugabo wayoboye u Fransa witwa Napoleon Bonaparte yaravuze ngo un royaume acquis par les armes a besoin de se maintenir par les armes. Ngo ubutegetsi bwafashwe hakoreshejwe imbunda bugomba gusigasirwa. Hakoreshejwe imbunda. Ni cyo kibazo. Ariko ntabwo nzi nibyo bintu yavuze uwo mugabo haraho byabihuriye no muri East Africa. Realite. Cyangwa nibiri kuba. Ingero zirahari bigaragara popote nawe ugireka kwijijisha. Igiza nkana. Ugireka kwigiza nkana ubundi inshingano za mbere z'umutegetsi. Zambere nukurinda ubutegetsi cyangwa kurinda abaturage ntago wabarinda utarinzi byufite uri kumva gusigasira ubutegetsi ari nayo mpamvu ushobora kubona umuperezida amaze nk'imyaka 42 harya niyo Kadafi yari amaze ku butegetsi urumva yari itengamaye
Yari itengamaye nta nubwo ari urwa rugero rubi diktature nziza ngenda yikunda ishobora no gufasha abantu urugero rwa Kadafi rurabigaragaza. So rero nkavuga nti abantu bo muri aka karere iri diktature ikaba ari na nziza. Eh ni nziza diktature nk'iriya ya Kadafi. Ariko itari nk'iya Kadafi ntabwo yaba ari nziza. Kuko iya Kadafi ariko abantu benshi barabizi yahaga umuturage icyo nyine yifuza umutegetsi yakabaye muha. Nuko iyo bigeze kuri abo witaga international community birirwa bigisha demokarasi uburenganzira bwa muntu iki bumva ko ari bo ba master b'ibyo ngibyo ku buryo mu president ushatse kunyuranya nabo cyane cyane wa Afrika bumva ko ari ikibazo. Nkavuga rero nti muri aka karere hakenewe ikintu se ndakita gute cy'amahuguru amahugurwa se cya ihindura myumvire ku baturage ku bayobozi mbere na mbere ku baturage kwa baturage nibo bavamo abo bayobozi mbere na mbere ku baturage cyane cyane bakaba ujubona ba professor Rumumba hakaba ama seminars menshi n'aba ba Dr. Rusa bakahabwa umwanya no n'aba bayobozi baba bari mu nzego z'ubuyobozi akaba yagenda bari nko mu mahugurwa gatanga misomo ry'icy'umunyafrika vuze ry'icy'umunyekongo ku munyarwanda vuze ry'icy'umunyarwanda ku munyekongo aricyo nabavandimwe nta kindi kirenze icyo abantu bagahindura imyumvire bihereye mu baturage kuko nibo bazavamo ba ministri nibo bazavamo ba president ibaze nko umuyobozi ngo wabonye ari kwa applying a green card ahembwa miliyoni uwo nguwo yaburugero rubi ruzatuma popo tutageza miliyoni ku kwezi nawe yihutira green card ese no raya applying green card ni ibiki reka dusoze dushimire Kalinijabo Jean de Dieu wemeye kutuganiriza aba kuri Popote TV ndetse na JALAS Official TV twari turimo tuganira hanini twitsa kuri iki kibazo cyajemo urwanda nyine ni nayo mpamvu nyine kiri mu kinyarwanda kiratureba turagushimiye niba nta kindi kibazo mumbaza murakoze ubutengamare buganze teka ryose